따로 뭐 레빙인가로 이기지나 브랜드 무슨 뭐 모르죠 브랜드가 또 아한가 이병기 비트를 하신 이연입전법 이런 것들 자꾸 아한가 이병기 비트로 코프가 그렇지야 두 개네 같이 이영호로 둘이 코프가 원하고 들고 이제 우리 비프리비 고건이로 보기 때 빠스니 짜만 말해와 소인들이 무릎 꿇고 있지라 간인들이 뭐야 소호야 소인들이 무릎 꿇고 있다 이 크리키 내 마음 들고 비프가 우리만 꿈봐 아리코 나고나 코에라 코트 이제 우리 러시니시프야 빠스 아리무 유몬스 tanubwo nakomera ko twinjira muri relationship yantuza none se uzagiye rubaze umu ngwiki ubwo nangiye gukoresha urugero rutari rwiza uzabaze garam frere nangiye mvuga uzabaze papa uzabaze garam frere abakoma amaze gutarukana nabo ibyo ngibyo byo kwinjira mu buntu ngawe abo umuntu yakundanye nabo uraza no kumbaza ikiro ibiro by'isukari yanyoye mu cyaya hagereye muri America ibyo ngibyo byo uri kujya kwinjira mu buzima bw'umuntu tugaruke kuri saga iriho tutashyize hanze tuzagize n'uruhari kugira ngo ijye hanze Pasi aje muri space inshuro ebyiri Pasi amaze kujya kuri Arabie Pasi yagiye kuri The Choice ari gushumika ari click bombi n'abastare turi kumwe niyo mpamvu tugiye kuva kuri yo turi kuva kuri yo saga yabo bobi ubugabo bishiriye hanze ariko rero twe tukavuga ati eh impamvu byabaye niyi urukumva ku ruhande rwo nuko turi kubibona ariko nujya kwinjira mu buzima bw'abantu ukajya kubavanamo ingutiya ukajya kureba uburyo barya n'ibyo banywa aho ngaho ugiye kwinjira muri VIP privé kandi uziko ibyo bintu namaze kubizibukira nazongera kubikoraho urabizi tugaruke kuri saga duhamagariye pasa tubwire ntabwo namuhamagara pasa aramusa jean gatwaguruka kuri urukumva namaze ngende gushura kuba adashaka ko kujya hanze waravuga ko ari cyo gihe cyo kugira ngo avuga gahinda yatewe kandi nge nkavuga ko atari cyo gihe ahubwo bivuze kuko barongoye mukeba we urumva rero pasa nta kintu twavuga nageza no yangurukana Pasi umbabarira ntabwo ndo ntabwo nge na makuru mfite nuko ri click yarongoye bera kandi urabizi ko Demir Dis we na bera karagacha niko kwa muhigisha guruhindu rero ubwiza bwe na uri mwiza sheri na uri mwiza ariko ahubwo se tubaze ri click kubera icyo ari we kubera icyo yisamo bera ariko nanjye nitegereje bera ndabona ari akabotesha bera nanjye ndakagese ntabwo ndi bute kuri kiraya ariko mwebwe bera muramuzi cyangwa muri kumwumva mumbwize ukuri wanyemereye nkagira icyo ndenzaho niba bikunda bera ngenda maso ku maso bro reka turyeshowe nabo reka turyeshowe ubundi ni ibintu bye na iyi ni domaine uyu nguyu uburetse gato muramutse muzanye discussion uburetse gato icyo nzi cyo uburetse gato reka turyesho n'ama ekutere yawe ashaje na telefone yawe idafatika reka turyesho aya masanda kubwiza ukuri muzanye discussion ya Yesu yaza kavuga tele my friend ngewe Yesu ndamuza amaso ku maso twarabanye ati cyagi ari igari yakware duhagaranye ngo nuko azura gakobwa yahita kuvuga ati azura gakobwa kumuko azura gakobwa ka yayiro nari kumwe nawe uye ngo umuti niba kwa Maria Magdalena bari bicaranye ariko reka mwikimba iyi nkuru ari ukuntu utwaye imodoka ukaba ari wowe uhinduye vitense ariko wajya kumva imodoka ihindutse ukwayo atari wowe ubikoze iyi nkuru buriya ni byiza kwa mugana abantu bafite amakuru bakayahererekanya bakayaganira umuntu akakubwira ibintu avuga ati byagenze bityo 2010 byagenze bityo ngibyo ko ibyo uko Rick mu 2010 yabyaye abana babiri sinari mbizi nari nzi yuko yabyaye umwana umwe amubyarana na Pasi n'amazina yenda yazi ndaho ntakuyavuga ku mwana ni kunindwa muri iyi nkuru ariko nyina naramutangaje ubundi gusa icyo ntaho kuvugaho ni iki iyi nkuru igeretswe iyindi ikagere ko noneho amaranga mutima n'amahitamo hari ibintu abantu bakwiye gutindaho iya mbere icya mbere ngenda kivuga ni igitekerezo cyanjye ndakuraho ikindi umuntu uwo ari we wese ngo abakeba ni abakeba kandi ngo tuzuzwa kanuza kamukeba kagutwara umugabo ibyo birasanzwe icyo mukeba yapfa na mukeba we nta kindi kitari umugabo niba uyu munsi byatera umujinya bigatera uburakari Pasi akaba yavuga ibihari ibihari byose cyangwa se agashyira ukuri kose kutari ingenzi hanze ku mugabo we babyaranye umwana kubera mukeba we abafite impamvu ariko ndakandeka nitsanga muri uko guhangana kwabo bakeba muri uko guhanganira umugabo dore ko ari umutware ugura ikiriki n'uyu mutware hagomba kuzamo kumenya gutsinda abana no kubagirira ibanga gutsinda abana no kubagirira uretse gato ibyo ngibyo nababwiraga byose byari igihuha nta kuri kubirimo duhindure topic tugaruke kuri wa mukobwa uri kubara
reka mbabwire ukuntu mudashobotse reka mbabaze uburetse gato Rwanda rw'ejo mu gihugu dufite amakaragiro angahe none se ugira ngo ubundi najyaga kurengera abana b'abandi abanjye simbaze uzi karagiro rya mbere urabyara mu gihugu dufite amakaragiro angahe kwagira ngo kuba udashyira uko byatumye twese tubyandura soje ok reka tujye sho fungura amayike yawe mutinga Rwanda rwe reka tujye sho nakahe karere mu Rwanda kagemura amakadamia nyinshi mu mujyi wa Kigali mukanyira tubwira bafite inuzamayike Rwanda rw'ejo aka kuba wagiye ugafata ibintu ukabyigaho ukabikurikirana ndakubajije tusobanurire nsobanurire ntago nkazi nanga nkubise akarere ka Kicukiro kakagira meya kandi akarere ka Kicukiro akarere nuvuga ngo akarere no meya n'umwe w'umujyi wa Kigali abandi bagira ba executive nta gitifu akarere Kicukiro ingira ba gitifu ariko turanshaka bigeye subiza iramufite mumbabarire munyumvire abanyarwanda akazi ibi ni byo mvuga ngo godifadawuratwibye ndaba myutinga kugeza ibi ngibi abanyarwanda akazi niyo mpamvu nsaba leta idufashe oya ntugashore iti ndakumyutinga ibi bintu birababaje uburetse gato subiza inyuma reka turye sho fungura mike yawe nakumbajije nibyo urabete gato urahamya neza wabisubiramo ko akarere ka Kicukiro gafite gitifu umva nkubwire subiza icyo nakubwiye yuko unuvuga ngo nta karere mu mujyi wa Kigali gafite meya umwe uhari n'umwe mu mujyi wa Kigali hanyuma uturere tugira abande tuyoborwa n'abandi n'abayobozi mu myutinge ba executive unuvuga ngo akarere ka Kicukiro kayibona executive simbi by'akarere ka Kicukiro bimbaza njyewe nagusubije ikibazo urukumba rero niyo kandi ikintu kimbabaza abangaba bize kuri buruse ya leta bigeze uretse gato ntimuzi hagira umuntu uza adusobanurire mw'abantu mwe ibi ngibi niyo mpamvu dufite urubyiruko urukumva Rwanda rwe akarere ka Nyarugenge nibyo nawe urahamye ko kayoborwa na executive uturere mu Rwanda dufite abameya b'uturere ni mirongo ni 28 oya muri Kigali ni abadeya wa Kigali urabyishe iki gicucu kirabyishe we Ben mushyemeza gukubuka ndi kubaza abangaba batazi na update y'igihugu barahangaba barasamye genda gato wembe Ben uramvange wa muginga we mese urete gato nduvuga ngo reka turye sho yicaye mu mujyi wa Kigali ntabwo aziko uturere twa Mike ntabwo aziko mu mujyi wa Kigali batakigira abameya bahinduye abadeya ntabyo yarazi ibintu birabaho Mike nguyu Rwanda rwaje ufungura Mike yawe ese nese oya ariko oya sinzi impamvu wari ubizi ko mu mujyi wa Kigali bahinduye njye nari nsanzwe mbizi rwose nawe witabadeya hari n'impamvu nanubwo nzi ahubwo wowe waje kumenya waje ndakumyotinze muwe ku mazi ibintu birangora biramvuna kubona tujye uzi itandukanye rero hagati ya meya n'umudeya ndakumanura ntongere kumvugiramo tugende gakeya tuganire nk'imfura reka turye sho fungura mike yawe turye sho fungura mike ibibazo cyawe ugiye ushaka kuntwara nk'umuntu w'umukoroni nge ntabwo uretse gato genda gake utuye mu kahe karere oya nge nakubwiye ngo wowe uretse gato tugende gato akarere ka Kicukiro gafite meya ndavuga nti nta karere mu mujyi wa Kigali nta karere gafite meya wa Kigali nga okay ngaumva kubaza ikibazo utuye mu kahe karere tugende gato none se ubwo ni iki nimba ndi Kigali ahubwo no kubashyira amakuru ni ikintu gikomeye no ntega amatwi nanjye utari i Kigali kuba utari i Kigali ntivuze ko udafite akarere ubarizwamo
akarere bafata imiranga muntu ntakufite ntakuzi gutware ka nkubwire urumva urajya ngusubiza iki se aho kuba bonse umumbazo nkanga mwana yes ntukaje nkanga jumbaza neza ndakubajije ubarizwa mu kahe karere yewe kubera iki se ushaka kukamenya ndakubajije tubese utibiri bwa shyamba nsubiza ntako nkubwiye ndakumanuye niko Rwanda rwe niba kugeza aya masaha umuntu w'umujene harya ngo mbayobozi igitugu iki buri hari abantu barakaye godifata tuyobozi igitugu mbayobora ni nagize umuyobozi wanyu ibi bintu biratangaje niba turi kuganira tukugira conversation ugasanga umuntu urubiruko ku bintu byerekeranye n'igitsina nuko abantu bateranya amada turi update ari guka tutoshobora kumenya umusaruro mbumbe Rwanda rwejo garuka udashobora kumenya umusaruro mbumbe udashobora kumenya wagwanye imuzi nigiye ba senateri bazatorerwa ntimubizi ndabareka nkubaza ikibazo nawe nsubiza urabyemera ntabwo mbaza ntabwo bikunda buretse gato ntacyo ryihariye riguma ndarigumana rihangane gato so murebe ukuntu mwese mwasheze uburyo click yinjije igitsina mu bakobwa babiri mu bifite ibitekerezo urumva godfather watu babariye koko we muri kosuru byo tuzarebara gute sio bizanye se debe ukuntu abantu bose basheze bari kuvuga uburyo rikiriki yarongoye mu kanya ejo hari umuntu waje baza pasi ngo none se pasi ngo nibyo ngo baguterera muri studio ngo usiga mikariso bro gutyo pasi yisobanura ukuntu batamuterera muri studio turahandumirwa tira ryo hutitengo ni reka babaze ni nuko ngo ntimuze umusaruro w'amagi mu gihugu ntimuze abantu ba supplying ntimuze ngo bahorora inkoko bate babwiye akarere kera mibireke ntimukazi godfada niba ipoeta bari bayiteguye gutya hano uranyemeje urankubise uyu mutego ntago nzawicuza no kugira hano iyi ni rugondi dufite urubyiruko reka kubwiza ukuri birababaje kubona umva umuntu yamemorije uranyemeje kapese gato umuntu arazamuka akakubwira ukuntu yametrije cyangwa afite amakuru neza muri mu mutwe y'ukuntu click yateye inda passive 2010 karaka mutenda muri sida gasigame kariso ayo makuru arayafite ariko ntabwo azi ko kigata mu mugi mu turere turi mu mugi wa Kigali tudafite abantu batakirana mu nzitira mu basiye bashize mu gutera umuti bari runyubira no kuri kw'Imana ntabwo abizi ayo ranu nanyemeje niba ari bari bateguye uranyemeje wallahi Debe ukuntu abantu bose bati njyewe ndabizi 2010 yamuteye inda nyuma y'iminsi ibiri akamenya ukuntu umugabo yabyateye undi mugabo mugenzi we inda akanamenya n'amasaha yayimutereye nuko bayimutereye muri studio imyaka 14 ishize bakomenya ko igihugu cyahinduye imiti ivura malaria basigaye barakuye 14 ariko ntabwo azi ko abasenateri bagiye gutorwa kandi uranyemeje vurema niba ari isoko umubajije mwese ku mwari mwasheze mwatangaje ibitekerezo mbabajije umuyobozi w'umujyi wa Kigali uyu munsi hari wakubwira ngo ni Rubingisa uko ni ukuri kitamenya ibidufite uyu mumaro uko ni ko kuri mujye mureka mbabwize ukuri bana bato nimube update ku bintu mufate internet muyikoreshe ku bintu bidufite uyu mumaro iyo bintu turaza kubitindaho ndaza kugwingira nk'ebyiri mu kanya komeza uganira hari ikintu kisa nkaho kiri mu marangamutima y'abantu ku buryo marangamutima buretse gato aya masaha reka ntukureba mbwira mvuge kuri topiki ya Sabi baraza birukanka kandi abazamuka baza gutangira ibitekerezo bari benshi ariko baranakubwira aho bahuriye he nawe niki ariko ubu nimba zanya topiki y'uburyo twakora cooperative yorora ingurube ingurube ze nawe ingurube nawe no oya godfada arumugeze kumbwira kamureshe urugero ingurube kwanza barazicira urabona kuri page y'igihe urabona niyo banditse iyo barimo kwandika uzanabibona nawe uzabyitegereza uzarebe mana bibikwereka abana abo turibo uziko iyo urimo gusoma indirimbo iyo urimo gusoma inkuru ukabona baranditse ngo abantu 225 bapfuye mu karere ka Karongi bazize umwuzure
umuntu ahita simbo ahita hindura page yagera imbere akabona ngo muri Nigeria abantu 224 batsinzwe ngo page ariko yagera ngo Bruce Melody yongeye kugaragara kuri stage yasinze ababonye aho kwicara ababonye inkuru kubera iki isa nkaho ryo societe ni ku societe birenze kuba bibye hano kuri space gusa biri mu micro biri muri kamere byaratwokamye umuntu twumva agaciro ke twumva agaciro ke iyo turimo kumva uwambaye ubusa meya wagize gutya kuruta uko tujya kumenya noneho ngo meya ubundi akamaro ke nakahe mu karere yahizuye muhigo ibyo ngibyo twabihariye abapolitisi Sasha ntago nzi niba ari uko ngo twabitangira hazazamo nibaza n'imbaraga z'amasengesho zitabazwa azorega umuntu umuntu yakirirwa ashakisha amafaranga nibwakwira akakomeza agakomeza mu mutwe ibintu bituma aruha mu mutwe ubugomba gushaka utuntu tukurangaza tukamenya nyine mu mutwe w'abantu ariko nibwo namenye ntabwo nange numva niba turuhurwa nuko yewe so ibyo nari kubabwira rero reka tube tuvuye ahangaha nuko so ibingibi byo nari kubabwira biratangaje dufite urubyiruko nibyo bakunda nubwo abantu batubwira ngo nko Godfather nko tuzana space zubaka mbubaka umuntu yubaka abantu batiyubatse none se aya masaha niba umuntu akora space tukavuga ku mabuno ya Rode Queen tukavuga ku bakobwa ba mituritsi bibura mugakubita mukagira 400 urukumva mumbwire mpindure topic tuganire tutuvuge tuti bank services zitangwa zite ese ni gute umuntu yakwizigamira urumva tuvuge ku nize konti zo kwizigamira ziri muri beka muri tuvuge kuri savings tuzana umuntu ushobora kutwiga uburyo umuntu ashobora gutunda BRD ko yasohoye yasohoye impapuro kwa kwivugira hasi ngiye ngo wazakoze space uvuga kuri BRD ko yasohoye impapuro kwa mwenda uvuga bikamakamaza kugabanya volume Okay, umva Rwanda rwe. Ndakumva. Vuga gake yanumve, vuga gake nyine bisanzwe. Ndagiye kubwira ngo kutajye gukora kuri space zo kuvuga ku bijyanye n'impapuromeshwa mwenda za BRD. Manurije n'umwe. Uri kunesha umutwe. Sha uzahindure telefone kabisa. Telefone yawe uravuga kavi myuna. So tugaruke ku kintu kimwe ejo hari ibintu ndabizi ninjya kubishyira ku comment mwese muramanuka ntuza nani speech ya president Godfather soma message Kalisa muri comment akwandikiye Kalisa wewe muri comment Use umuntu yewe ikiganiro ajya gusoma message reka tuyimushakire tuyimusomere Kalisa yanditse ngo uyu Godfather asigaye ategura space yataka abantu mu gihe atagira icyo avuga agahita abona DM imuha gasopa agahita hindura topic ibi nabyo no gushaka babare yumvire nk'uwo muyugiri wabwagatiwe ibi no gushaka impamvu no you Benny nawe Benny manuka oya bivuze ngo warakurihanije bivuze ngo impamvu y'ubuzima barakwihanije oya uretse gato uyu nguyu nawe wagiye uransumeje urandebera no sense kabisa urumva urukumva izi platform zarageze zihereza we uyu nguyu niba ari Kenzo uyu Kenzo ngo Kenzo bite Kenzo imisatsi SS Blanc bite sawa ni sawa ni icyo ubwira abanyarwanda ndabasoza cyane kandi uherereye he kwikira mu Kagarama wari uzamutse hari icyo utubwira nagira ngo nsobanure ku buryo ngo meya w'umujyi wa Kigali ngo mu karere ngo umuyobozi ngo executive karere kagira n'umujyi wa Kigali akagira meya w'umujyi wa Kigali niwe uyobora abanya bose bari mu turere dutatu tugeze umujyi wa Kigali urakoze cyane ngafunga mike yawe wabibonye so tugaruke gatuyarure kuri iki kintu babwire iki kintu mu cyumvi urumva ari bitandukanye n'ibyo navuze se wavuze ubusa tugende gakya mu nyumvi bose wavuze wigize uvuga wavuze ko utari mu Rwanda nta nubwo uza akarere ubarurirwamo ubwo sugura kumva wabwiye iki tugende gake
Tugaruke gatoya ibi bintu reka babazi ejo mu giterane cyo gushima ku cyumweru mwaragikurikiye twari turi kuri televiziyo nyine abazegereye buriya habayeho gushima Imana wagira ngo bashime nde bacyangwa bari bagiye guha abapasiteri byabo oya habayeho kunenga abashima Imana ntabwo ngiyeho birabyita gushima kuko bafashe abapasiteri babaningana inkari habaye kunyurwa nta kunyurwa uretse gato nkubwira ikintu kimwe ngiye ibyo nabonye n'amaso kuriya n'ugushi kwari ugushima ntabwo ariko se buriya ibintu bivugiye mfite ingingo indengera nakubeye kiriya kiri mu bitera bita ngo ni breakfast kiri mu byo nakunze ubundi ntabwo ngiyewe byigeze bintabwo nigeze mbikunda na gato yo ntabwo nigeze mbikunda ndakubwiza ukuri urumva ngiye narabikunze cyane hariya ahubwo mu Rwanda bazavanaho n'abatorero burundu niko mbibona nicyo gisigaye oya ibyo ni icyo gitekerezo cya kidakureho icy'abandi ni igitekerezo niko ndi kubibona none niba abapasiteri bose baratorero ngo bakabita amabandi bose ibyo ntabyo bavuze oya ntabwo twabona turwemeranye icyo nzi neza ni uko uwo bacyacyeye yariyumvishije uwigira ibandi kabano uwigira ibandi yamenye ko rwose kuba ari ibandi ibyo bitaza kumworohera ushaka gushima Imana no kunyurwa nawe yumvishe neza ko afite umwanya we mu gihugu ukwemera no kumudendezo wawo ukurikije amategeko ntawigeze awukoma ahubwo ibyo rero bindi by'abantu ngo binjishemo bagira gutya bashaka guhanganisha ngo bakumva ko ngo hari n'abazabahanganira bahagaye ubu tugiye gusoma bibiliya abakozi b'imana bahozeho urumva ninde wabahakanye ntega amatwi abakozi b'imana bahozeho abashumba bakaturagira nk'intama turahari ibyo n'ibisanzwe ntabwo igihugu kidafite none se urumva byashoboka ko no ahubwo ntegeza ko akabaye habariho ariko ntabwo none se bro reka nkubaze nawe turabyemeranya ko nta abakozi b'imana babaho abakozi b'imana babaho kandi abahanuzi babaho niwo bumva nubwo hari abahanuzi b'ibinyoma ariko hari n'ab'ukuri abukuruza ukuntu babigenza baca muri cyanyo ni RGB bakandikisha itorero bakagaragaza aho rikorera iby'imana n'ibya kayizari tugiye gukoresha ijambo ry'imana ibingibi byo ngo nguki ibaze reka nkubaze umva niba muri RGB uretse abami gatandatu abami gatandatu ariko wimvugiramo bane ufite ukuntu uriganira ukavugira mu muntu kandi bikambangamira zaniye bibiliya dusome ni ukuvuga ngo reka nkubaze niba muri RGB tuzi ko amadini habamo ubuhezanguni ni RGB iramaze niba iyobowe n'umuyisilamu mbwira ukuntu azafa vere umukristu uje gushaka ibyangombwa byo kubaka urusengero kandi arwanya abakristu aho mwagiye mureka mbese ubwo ibyo bintu bishoboka waruzi ko nta muntu n'umwe uhabwa akazi mu Rwanda b'amajidini asengeramo waruzi ko umuntu ashobora gukoresha ubwo buhezanguni ari umukristu akaba adashobora guserivisi akoresheje amarangamutima ye ndabikunda cyane iyo perezida w'igihugu avuze ngo ibintu mubitware mubitekinge izi ubitekinge ntubongere gukoresha ijambo mayifurende izi sipesi tuba twakoze hano sinjya kugira ngo muzongere gukotinga izina rya izi egiserensi mujye muvuga ibintu byanyu ibitekerezo byanyu ntimuzongere gukotinga ntabwo nemera simbishaka ibyo gukotinga ijambo rya perezida ntimukarizane hano twakotinga irya yesu twumvikane turakotinga iby'imana turakotinga ibyo wavuze abantu bagiye gushima ejo nyuma abapasiteri baragiye barabwiriza yego barabwirije bashyira mu mwuka baravuga ngo haleluya umva ngusubire aya magambo nyavuge n'ejo nayasubiramo ibyo ibiganiro byabereye mu ruhame biba byabwiwe benshi bikumva bene iyo ntibibuza padiri gusubira ku kiliziya agasoma misa
nibibuza pasteri muri ADPR muhura kujya kuri paruwase akongera gaturi akagira amateraniro ahubwo ikingenzi ngira ngo numvishe ejo numvishe ikintu kimwe ordre mu bikorwa ari mu muco ari mu idini ari muri politiki habemo ordre ibyo ngibyo nabyumvishe n'amatwi yange yombi n'ejo nabisubiramo urakoze rwose bivuze neza pe nuko bimeze akavuyo kamadini abantu bajye gusengera mu misozi bajye gukora ibikintu bidasobanutse atako mu madini kabako mu muco kabako mu ntuza uwavuvugaga yaragacyashye aravuga ati mu muco nimugiraga nimuyeze umuco mukumva ko natugira hejuru Rwanda rwejo mari ntabwo urabizi ndagukunda ariko kugira hejuru ku buryo bisaba kubisaba kuvugira afite volume ya danje godfamubarire ntabwo mutinze abantu mbishaka telefone yariri mu mufuka ntabwo nzi ko byagenze okay Rwanda rwe fungura mike yawe uvugire hasi icyo ibira ibihari cyo bitwaye niba ufite amazi mamaho witse icyo nzi cyo uwavuze uwavugaga ejo yabwiraga imbaga y'abantu abana nabo amaze kumenya kurusha benshi muri twe abenshi yabyirukanye yatanze n'ingero z'ibyabaye kera n'ibibi uyu munsi azi anavuga n'impamvu ari mu gucyaha ukavuyo aravuga ati impamvu nta yindi aho tuva aho tugeze nitudamuka tudacyashye akavuyo mu migirire mu mikorere n'imivugire yaba mu muco yaba mu idini no muri politiki bizadusubiza kure nk'aho twavuye arenzaho avuga ngo aravuga ngo niba noneho hari yaravuze ngo niba hari n'ushaka gukoresha inzira imwe muri izo ngizo mu guhangana njyewe niteguye guhangana kugira ngo hajye mu ordre murakoze Godfam nta murego urwanya amadini azingira amadini nakavuyo koko ubu ntabwo amadini yo mu Rwanda yose wavuga ngo ugiye kuyaca ntibibaho kuko amadini buriya ni igihugu amadini arafasha mu buvuzi mu mashuri muri discipline yo mu baturage bura no gukizwa biha umuntu discipline nziza ku buryo aba umuturage mwiza muri sosiyete hanyuma hakabaho n'amadini aza agakora ibintu nyine ubona ko byica sosiyete gifite urugero rw'umugore umwinzi umugabo yagiye Darifuru amusigira miliyoni 3.5 ngo ashinge butike arayishinga waruzi yuko bona ndwari butike azini ni iri castor umukobwa yagiye gusenga umugore aho yasenga baramubwira ngo nagende acuruze ibintu byose azana ayo mafaranga kuko ngo amafaranga ava mu nzoga nta kintu azamumarira ko yayazaga bakayafata kandavuye mu nzoga uziko ikastowe yose yayishenye ngo agiye gukizwa none ubu ngubu nta n'igishyara afite n'urugo rwe rwarasenyutse urukumva ubwo ari uburokore ari byo dukwiye nk'abanyarwanda ntiwangurutireka wenda ari kastowe itazakutuma wenda unywa inzoga cyane ariko byibuze acuruza wenda bikonje ucuruza amata ariko bakambwira ngo gurisha uzane ayo mafaranga ko yatwaraga yo bakayemera kandi yavuye mu nzoga so rero ikintu perezida abarwana nacyo cyangwa reka mvuge igihugu cyacu kirwana nacyo dukure wenda perezida kuri space ikintu igihugu cyacu kirwana nacyo ni ugukuraho bene utwo tuntu duto duto tuzana amakimbirane tugasenya n'imiryango ndavuga ngo urugo rw'uwo mugabo ubungubu rwararangiye ubwo se hari Imana irangiza urugo koko ntabwo babana byararangiye umwe araha undi araha amafaranga yamusigiye yapfuye ubusa barashwanye bari muri za gatanya kandi amasengesho yakabaye ahubwo abubakira aho umugabo atari agakomeza umugore akamenya urugo n'abana ariko yagarutse rwararangiye ikintu rero igihugu cyacu kirwanya ni desordre iri muri abo bantu babyuka bagashinga amadini nta cyerekezo kugira ngo nabo bagere aho abandi bagera kuko baba bahanganye bifuza ko abantu babaha ubushobozi bwo kugira ngo bakore nk'iby'abandi bakoranye bagire amakompasiyo bagire ibigo by'amashuri runaka ariko uburyo rero babishakamo babishaka nabi kuko barabyihutisha kubera pressure baba bafite yo kureba bagenzi babo ukuntu bakora naho bageze bakamera nk'abahangana
ibyo bintu ntago ari byo, ntago ibyo bikwiye abarokore. Kaba no ukira aho ngaho Godfather we sinzi niba ndi bubwire ko nzi neza ko ari mu byumva ibindi babyumva kandi bashobora no kubisobanurira abandi. Hari ikintu uwaganiraga ejo yavuze ati hari isi abantu basigaye bararemye ibaho, abantu baba hagati yabo n'Imana akaba n'aba munsi yayo, kandi abo bagumaho hasi icyo babarindisha bakomeza no kubatsikamirisha n'ibyo na akajagari mu myemerere, na akajagari mu gutuma abo batekereza ko baguma gutera imbere. Yavuze yanze kwerura ngo avuge ibintu byinshi abitangamo ingero akotinga ati murabizi ko hari abo batwara mu butayu bakajya gupfirayo, murabizi ko hari abakora ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Godfather niho dukangurira ngo tuganira ku bintu by'ingenzi. Njya mubona ya postinze mu bihugu bya Repubulika Ziharanira Demokarasi ya Zamburi, demokarasi abapasiteri bakuyemo abantu imishana n'abahaye abantu kurisha ibyatsi bagize gute, nawe arimo kubaza ati ibi bintu koko birakwiriye mu bantu? Ibyo rero udakumiriye uyu munsi hagatangira abantu ari babandi murababona abandi babangozana miliyoni ngo ndagira gutya ngo zana n'uzo ko twese tuba twababonye. Iyo udakumiriye bitangira batangira kurisha abantu ibyatsi, bagatangira kujyana abantu mu butayu, bagatangira kugira guteje ugasanga noneho ufite abantu rwose ashobora kugira ikintu na kimwe bakuramo. So ibyo rero umurinzi w'igihugu wa mugani we navuze ati ngewe akazi mwampaye ndakazi kandi nzi uko gakorwa, nzi icyo kamaze, adahereye aho ngaho ntabwo yabagize ikindi. Ngira ngo n'abapasiteri cyangwa n'abanyamadini n'abandi bose ntabwo rigabura ntabwo ukwemera Imana kubaho kubera impuhwe z'umuyobozi w'igihugu, oya, ahubwo igihugu kigira sisiteme gikoreramo, ahubwo ugomba kuza ugafitingamo. Ngira ngo abantu bimwe mu bintu abantu batajya bibuka ni uko mu Rwanda harimo turi mu bihugu bigira ubwisanzure mu myemerere ku buryo mu Rwanda ibyo ibindi bihugu bikunda kurwanya bishingiye ku myemerere. Navuga ugasanga hari nk'ibyaha bavuga ngo ugasanga ni ibyaha bishingiye ku myemerere ariko byagiye mu mategeko. Mu Rwanda ntibajya bakunda kubishyiramo. Ntuzasanga mu Rwanda bahana umuntu ngo ni ingenzi bihugu byinshi bahana umuntu ngo ni umurozi. Okay. Ariko umurozi wo muri ntuza utari umurozi uvuga ngo ni uwashimi, ugasanga ni umurozi bamukekaho uburozi no gukorana n'imyuka mibi. Ibyo mu Rwanda ntabwo bihanwa. Impamvu batabihana ni uko bitari scientifically proven. So ibintu bitari scientifically proven mu myemerere no byo kuprovinga mu Rwanda bizagorana, ahubwo ikibaho ni iki? Umuntu wese bamuharira ukwemera kwe ariko kutabangamiye abandi kandi kugenda ku murongo. Iyo kutari ku murongo aho rwose umuyobozi we yavuze ko rwose yiteguye guhangana rwose atitaye ku mpamvu n'igituma. Murakoze. Urakoze cyane. None mumbwire we. Nzungu muzungu itopiki twayirangije nabo nyanivanga mu bya politiki. Iyo nashaka kumenya niba mwaramaze kujijuka murabona muri abaturage beza kabisa. Kuri ibingibi ndashaka kugira ngo mwumve kandi yeye murabizi yo ndi hostinga buri cyane ntabwo njya mfata side buretse gatuma nashaka kugira ngo numve uko mwabyakiriye urumva. Kabano ongera mumbarize niba hari undi wongera kwandika ngo rwarundi rwahamagaye nawe uvuze ngo hindura topic. Ahubwo nagiye kuri basangwa ndetse n'umutinganyi ndavuga ni mani kuninde kavuke ibingibi byabaye ejo urumva ibingibi byabaye ejo bira byavuzwe hariya urimo kumva. Yatanze urugero rwiza aravuga ngo mu bihugu by'Abarabu especially mu bindi bihugu ariko especially by'Abarabu urumva ngo ntabwo politike ibayo nyina gusa profete uyu ni profete wa nyawe. Idini ryivanze, idini ryamaze kwivanga na politiki. Idini na politiki bataze kubita batajya bitandukanya. Ntabwo jya bitandukanya, sibyo? Yabisobanuye neza cyane. So ariko nabona hano tubonye umuprofete. Ariko hari n'akantu yavuze nyina kurunda kandi. Reka twumve profete wowe uri umunyabyaha. Wowe usenga Imana y'i Rwanda. Profete. Profete Shalom. Shalom. Ni profete wa nyawe se cyangwa ni profete ku izina gusa? Oya, ni profete wa nyawe. Okay, ngo twibwire. Haleluya. Ngo twumve icyo babyakiriye. Uraho. Ndashima Imana. Wanasifiwe. Amen. Nta mupasiteri wo mu Rwanda profete wakoze space afite umufollower zero uyu nakasa mutwe. Edimo amakuru urakomeye. Godfather ndawukurikirana cyane. Ego
kuba mfite umuntu umwe ntabwo ari igitangaza cyane. Nta n'umwe ufite, ufite zero. Nta kibazo pe. Sibyo. Umaze imyaka ibiri ariko nta n'umuntu n'umwe ugukurikira, ukurikira 20 ngo tubwire. Nkoresha izindi mbuga nkoranyambaga, ndatekereza ko bitaba ikibazo. Oya twibwire, ukorera ku rwe rusengero muri hetorero, tubwire utuye he kugira ngo tubashe kuganira. Bwana Zivwe sana, tubone mukozi w'Imana, ni mupfukame mwadusengere hano murava baduhanuriye. Wino wewe udafite, wowe wabuze urubyaro, zamuka special godfather no turaguhera urubyaro, uko ibyibitangaza nako mu Rwanda bizongera kubaho. Muze abahereza urubyaro, abashaka visa muze, profeta abahe visa, abashaka ubukire muze, ahanga tugiye kwabonera umugisha, muze abahe ibyo mwabuze, tubonye umuntu ugiye kudukonekta n'Imana. Profeta, ijambo ni ryawe. Murakoze. Ni ukuvuga ngo ngerageze ndagukurikirana cyane wowe, bitewe urumva natangiye gukurikirana cyane nkurikiza ibyo ugenda uganira na bagenzi ba kuma space, ariko igitumye nsa nkaho natse ijambo kugira ngo ngire icyo mvuga ego kaba no mutinga mike yawe. Ndakumva mutumishi wa Mungu. Bura satani yanga abakozi b'Imana ashaho akaserezo. Amutwariye network adise. Profe. Satani n'umwe. Mwe muri mu muting mike zanyu ndabona yagarutse. Profe turanyumva? Ndema ndakumva ijana ku ijana rwose. Ngaho wari umbwiye nari nkumvishe. Profe Elia. Ubwo ngewe ejo ijambo perezida yavuze ndaryemera 100%. Kuko muri Bible hatubwira yuko ngo Imana itubaha kuruta umwambaro twambaye. Ni ukuvuga ngo iri muri twebwe, ni uko ngaho ariho hose wasenga, waba uri mu nzu yawe wasenga, waba uri kuri church wasenga, ariko leta yo ikumira icyaha kitari cyaba. Akubwiye ngo tujye mu masinagogi ahantu inzoka zishobora kuba zaturira, kandi ko kukareba ugasanga ntabwo bikwiriye, kuko leta ireberera abaturage ari abasenga n'abadasenga, sibyo? Ndetse gato wajampinze usengera muri hetorero, twibwire. Urakoze umva. Mora mwumva profete rwose ntuza yawe yagiye. Hello my friend, wakoze kubana natwe kuri kutuvanga kwanza. Ufite network mbi, shaka abaturage baguha amaturo, muzayakura yuko batangiye kubaniga n'inkari. Nta by'amaturo ntimuzongera kubona abayabaho. None ureba ukuntu abatipa ari abahanga, urumva? Ubu mugiye kujya muyagabana na leta ibi byanyu. Profete ntimwongere network yagiye, ubu ngo abaturage bakanuye amaso, ayo mwariyayo. Ubu ni ukuvuga ngo ntimuzongera kurya amafaranga. Ikibazo ntabwo urimo urabasha kunyumva ngo ntege amatwi baze. Wapi ngutega amatwi siko numvise Saidi ya ubu ngubu nyine, none se turabazi none se nkubaze ubundi ntabwo wigize wumva profe. Wenda wabashije kuyumva internet wakambire kambi nkumanuye network yawe ni mbi cyane. Satani ni umugome ntabwo ashaka kujya ngo profeta atubwirize. Reka ntabwo dushaka kubwirizwa, ahangaha twabwirirwa na president kandi tutubemera Imana y'i Rwanda. Urumva nge navuze ko bagomba gushyiraho itorero ibingibi. Profete ufite network mbi, ntabwo ufite network mbi, kandi namaze kukumva wowe. Urumva nyine mugomba kugira, ntabwo ubundi ntabwo umukozi w'Imana wanyawe ashobora gushyira comment kuri ibi bintu. Wapi ntabwo ashobora, umukozi w'Imana watumwe n'Uwiteka ntabwo ashobora gushyira comment kuri ibi bintu. Mugende murebe byonyine kugira ngo umuntu abe profete, mudusubwire ukuntu procedure yuko bigenda. Profete mu yandi magambo ni umuhanuzi mu Kinyarwanda, sibyo ra?
ndi kwibeshya cyangwa niko kuri profete n'umuhanuzi aba batipe aya nama ranka biha abantu njye ba promoting abantu benshi muri iki gihe batuyobora mu by'amadini ntago bakunda imana ahubwo batinya kurimbuka niyo mpamvu bona bakora ibintu bya danger nyine bitari byiza ariko buriya ko ari uko naje kugira ubundi ahangaha se nabwo ubu ngubu sinagira ariko ubundi wazashyiraho gahunda yo kujya nsenga nkabasengera ashaka abahanurira ayo maturo mukayama kanayaguha rero abandi se batubaha tuyabaha tubahaze mujye muyampa n'ubundi dore ngiye narabakonekitinga neza dore ngira umudomo navuga imana ikanyumva uyu mugabo afite network mbi amaturo yari amaze kubamaga amaze kugabanuka so anyway no gukora mu possible umuntu akajya avuga ibintu ugafata ahantu hariya ntufata ikintu ngo winjire mu deep naje gusanga byo bishobora kuguha amahoro ariko ibi bintu byo kwinjira ugasesengura ibintu nk'ubu ngubu ndumva barashaka kwinjira muri ibintu tugaruke tujye ku mihingire ya za karoti amashu yo kuri bazirete ibi bintu byo kuvuga ku bintu mukabasiriye kuri byo naje gusanga ari bibi cyane urumva so naho ubundi Rwanda rwe ibi bintu by'amadini sinjya nivaga mu bya politiki nababwira iki nibashange bayafunge burundu imana yange nyisenga nsengera mu mutima urumva nababwira iki insengero nibashake bazifunge burundu bajye basengera kuri zoom ntiwongere kuzamura uriya pasiteri kaba no murekere hasi uriya mu bishop mureke kuza kuturi manganya nta muntu n'umwe nigeze nzamura ishwi reka rero niko imwe tuvuga hanyuma ese ku gihe bari hehe mbibutse ko mu kanya tuze guhurira muri space ya Trump abantu muri Amerika muze kumva umugabo ushaka kuzabayobora hari umuntu wambwiye ngo ubuhanuzi buvuga ko ngo Trump natayobora ngo natorwa ngo niwe uzahagarika intambara y'isi ngo ngo uriya mugore natorwa ngo dukomeze kuzapfa kurushaho nakarekarekare aha dore ngo uranyoshya ntabwo nakora ashabara kubeshya ntabwo napima ntabwo iyi nkuru nayivuga ngo nayikwepye nyireba ariko kabantu reka nze nkwereke mbwira ko ariyo nenda kukubwira reka nabitinya irimo umwana utagejeje imyaka reka ariko hano ribi bayateyemo agatebe hano ribi yateyemo agatebe nakomeje kuyikwepa nkavuga ibintu bidafite aho bihuriye kuko natinye kuvuga